Reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwese abakurikirana ibintu bitandukanye mbagezeho kuri iyi channel, cyane cyane abakunda ibijyanye no guteka. Uyu munsi rero mbazaniye akarecette ka salade, ni salade ya laitue ndetse n'ibindi bitandukanye. Rero mu gutangira gutegura iyi salade turahera ku gukata izi laitue. Biriya byo hejuru ntabwo nkunda kubikoresha cyane, ariko uramutse ubikunda wabikoresha. Izi ni laitue ebyiri, ukuye kuri ya mizi nyine ibibabi biba bifasheho, zaba ari laitue ebyiri. Hanyuma amababi niyo ndi gukata kugira ngo nyakoreshe muri iyi salade yanjye. Ndagenda nkatamo dutoya, hanyuma salade yanjye nyine ni uku nguku itangiye. Ibi bindi mubona ku ruhande ni ingredient ndi bukenere gukoresha mu kugira ngo ntunganye iyi salade. Nyuma yo gukata izi laitue neza rero, ndazishyira ku isahane yumutse, mbe nzishyize ku ruhande, hanyuma ntunganye n'ibindi ndi bukenere. Muri byo harimo poivron. Poivron ni imboga benshi bakunze gutinya, bavuga ngo zirarura n'iki muri salade, ariko iyo waziteguye neza ntabwo zirura cyangwa ngo zikubihire. Rero nazo ndi buzikenere muri iyi salade ngiye gutegura. Hanyuma nazo ndagenda nkatamo uduce dutoya kugira ngo ninza kuzitunganya zize gusa nk'izishizemo bwa bubisi. Aramutse ari binini nyine bishobora gutinda gufata utuvuta ndetse na vinaigre. Ndakomeza nyine nkatemo dutoya muri za poivron. Nyuma yo kumara gutunganya za poivron rero, ndahita nzishyira muri bowl ya salade, hanyuma ntunganye ibindi bikurikiyeho. Hakurikiyeho gutunganya agasenda. Utu ni udusenda umuntu ashobora gukoresha muri salade, ariko uramutse udakunda urusenda ushobora kurwihorera nturukoreshe. Ariko ku bantu bakunda agasenda, iyi salade iyo wongeyemo aka gasenda birushaho kuryoha cyane. Ndakoresha rero udupiyese tubiri kuri utu dusenda. Nirinze gukoresha utu dusenda twose, byanteye ubwoba kugira ngo bitaza kuba byinshi cyane muri iyi salade. Nakoresheje udupiyese tubiri tw'uru rusenda, hanyuma urundi ndarubika ndwihorere. Uru rusenda nimara kurukata rero narwo ndarushyira hahandi nashyize poivron, hanyuma nkurikizeho gutunganya ibitunguru. Nk'uko mubibona, ibi ni ibitunguru bibiri by'umweru ndetse n'ibitunguru bibiri by'umutuku. Nabyo ndagenda nkatamo duto dutoya kugira ngo natwo udutunguru nkongere muri za poivron ndetse n'aka gasenda namaze gutunganya. Impamvu rero nakoresheje ibitunguru by'umweru n'iby'umutuku, ibitunguru by'umweru nyine biraryoha, ariko iby'umutuku noneho bigatanga agaflavor wumva keza cyane ugereranyije n'iby'umweru muri salade. Hanyuma nabyo nimara kubikata ndabishyira hahandi nashyize za poivron ndetse na twa dusenda nakasemo dutoya. Hanyuma nimara kubishyira muri bowl ndongeramo olive oil, udufuniko dutatu, hanyuma mpite nshyiramo na vinaigre. Udufuniko tune twa vinaigre, hanyuma mvange. Nimara kubivanga neza rero ndaba mbishyize ku ruhande, hanyuma nkurikizeho gutunganya inyanya. Impamvu ntashyizemo inyanya ngo nabyo mbivangire rimwe byose, ni ukugira ngo mu gihe ndi gutunganya zino nyanya, ako kanya gacamo ndi gutunganya inyanya ni umwanya ucamo kugira ngo ya vinaigre ndetse n'aya mavuta bibe bituma bya bindi nashyizemo nyine biba bisa nk'ibishya, bisa nk'ibishiramo ububisi nyine, no kwa kundi ibitunguru birya ukumva ni bibisi burundu. Iyo bimazemo akanya mu mavuta ndetse no muri vinaigre, bwa bubisi wumva bwagabanutsemo. Izi nyanya rero muri kubona ko ndi kugenda nkuramo ka kantu ko hagati kaba karimo imbuto, kugira ngo nirinde yuko salade yanjye yaza kumera nk'irimo isosi nyine, bituma bimera nk'aho hajemo amazi. Ubwo rero ndagenda nkuramo turiya two hagati, nsiga agasa nk'aho ari ak'inyuma, niko ndi bukoreshe mu gutunganya iyi salade yanjye. Nyuma yo gukuramo twa tundi two hagati rero, ndagenda nkatamo dutoya kuri kariya ndi bukenere mu gukora salade, ngendemo nkatamo dutoya, hanyuma nongere muri za ingredients zindi nari namaze gutunganya, ndetse nashyizemo na vinaigre na olive oil. Nyuma yo gushyiramo inyanya rero nanone ndongera mvange, hanyuma nongeremo mayonnaise, shyiramo ibiyiko 2 bya mayonnaise, hanyuma mvange. Ya mayonnaise rero nimara gukwiramo hose, ikintu nkora ndafata za leti nari natunganyije nongeremo, hanyuma nkomeze mvange neza, salade yanjye ikaba iratunganye. Ushobora kwibaza impamvu ntakoresheje leti ngo nazo nzibanze nyine ngende mvanga kuriya nabanje kuvangamo n'amavuta muri byose, ariko nyine leti ziryoha cyane iyo zigifite ya flavor yuko ari nshyashya. Ndabashimiye cyane rero kuba mwakurikiranye uburyo natunganyije iyi salade. Mbararikira gukanda subscribe ku batarabikora kuri iyi channel kugira ngo mujye mubona byinshi mbagezaho. Naho ubutaha.